umugabo ugukunda nta bindi bintu akurikiye hari inyuma cyangwa se nta urukundo ruri pure ukarwumva ndagushimira imbere y'abantu kandi ndagushimira ko wabashije kwihanganira caprices zanjye reka mbivuge gutyo buriya umuntu umwana wakuze ari bucura ntago aba yoroshye kumanaginga buri munsi aba ashaka ibintu gutya na gutya ariko ndashimira imana hamwe nawe ko wabibayemo neza tubigendanamo neza you gave me everything you had kugira ngo nishime wampaye icyo wari ufite cyose kugira ngo nishime kugira ngo urugo rwacu rukomere wabaye umupapa mwiza ku bana bacu I'm so grateful and I love you so much kuruta ko yabe urumva imibanire yanjye nawe yashingiye kukumwizera nk'umugore nyawe ntabwo nigeze mbona sinabaye disappointed nagati imana imuhe umugisha imana imwishimire ndagukunda cyane my life so ndamushimira rero ni umugore wo kwizerwa ikintu cyankuruye cyane kuri we ari umukobwa ni iki se icyo gihe muri kakawete arantombora okay haleluya arantombora mba nkajya mbona umuntu aranyarikira kenshi umeze neza amakuru n'ibiki service irangiye akambwira ati se noneho sinabitekereza ko ari bimwe bya kakawete birimo ahubwo ngira ngo ubwo hajemo ibindi bintu ariko bidufasha kwegerana tutarabwirana ikintu n'iki na kimwe ko nkajya numva mu mutima mana nkumva naramukunze mva biri ahantu indani ariko kamemu ntiwabivuga umurara kwandikira araguha affection arakubaza umeze ute urumva bituma ugenda ukanguka amarangamutima azaba menshi kugeza igihe rero aza gucisha amakana arambwira ati rero burya ntago byari urukundo ntago byari urukundo asach ati nuko mwari mwasigaye muri kakawete ngo tubahekeya ati you know what I love you like my sister dukorana umurimo w'imana ufe numva bibaye nk'ibimbabazaho gato ariko ndavuga ko haciyemo nk'amezi nkangahe numva naranabirakariyemo ukuntu ati umuntu w'umukozi w'imana tugendana uru rugendo rw'ukwezi kose kurenga nyandikira mesaje ubona zifite meaning itari ntoya hanyuma mbwire ngo it was just ngo byari kakawete ariko ngira ngo yashakaga kubanza kureba kandi ndashima imana ko muri iyi myaka icyenda tumaranye you have been a very good husband that I asked for wabaye umugabo mwiza nasabye imana umugabo uri cyane yes reka tumusabe nibura dufate nk'iminota itanu atunyuremo muri make dufatanishe iby'urugendo inshamake ngufi cyane iby'urukundo rwawe n'umugabo wawe yes ashimwe turashima imana yaduhuje tumaze imyaka icyenda tubana dufitanye abana babiri b'abahungu umwe afite bose barakwiza imyaka irindwi ine muri uku kwezi kwa cumi turabishimira imana yatugiriye neza twihura rero byagenze bite yari umukozi w'imana aba mu rusengero cyane akora imirimo yo ku ruhimbi ndumva atari ubwa mbere tubivuze cyane hanyuma nanjye nabaga nicaye hari inyuma mu kibaya nyine mu bakristo bisanzwe nuko rero ndimo gusenga nari mfite ibintu nagiye nsaba imana nyibwira mana ndashaka umuntu umeze gutya na gutya mbese hari criterias nayo narasetinze ariko cyane yazaga imbere yari criteria yo kuvuga ngo ndashaka umuntu ukijijwe kandi ufite umutima w'imana umuntu utazandushya mu rugendo rwa gikristo kuko numvaga gusengera umuntu ngo akizwe tubigendanemo neza numvaga ntazabishobora ariko kandi nshaka n'umuntu byoroshye ko yumva mwuka wera njyewe ntavuze amagambo menshi
nuko rero nicaye nka hariya mbisengera cyane rimwe ndasenga Imana irambwira iti rero tuzahura uri mu murimo ngira ngo nshishikarize abantu wenda bumva guhaguruka ngo bakore umurimo w'Imana ukumva bifite wenda birakuvuna ariko biriya hari kintu Imana ibibyazamo utapfa kumenya yuhaguruka ukore niba guhamagara ngo ngwi nukore genda ukore nuko rero ndahaguruka njya muri protocol mu rusengero nkaba mpagaze nko kunguni nka hariya ndi guha abantu karibu nkamubona rero ari ku ruhimbi hanyuma nkabwira Imana nti wa muntu rero nuriya nkabwira Imana nti wa muntu njyewe ndabona ruriya nkabibwira Imana ndabona nyamara wa muntu aruriya Imana yacu rero irumva atari mpaka ngo bikebagure hacaho hagahe gatoya batora komite ya youth ministry mu rusengero nuko barantora nawe baramutora bamutora nk'umujyanama ngira ngo icyo gihe nange nari trésorier wa komite nabikaga amafaranga hanyuma rero akantu kaje kuzamo kugira ngo twegerane ofe tukuntu byari biteye ntago byari byoroshye ko twegerana nge nawe cyane yari umuntu uri mu rusengero uri ku ruhimbi cyane ku buryo kureba hari umuntu wicara hari inyuma bitoroshye cyangwa se akaba yanasettinga nawe criteria zivuga ngo mana ndashaka umuntu umeze gutya na gutya so agakiza njyewe narindiho nawe revo yarariho hari igihe bitari guhura cyangwa se n'izindi standard z'ubuzima hari igihe bitari guhura nuko rero muri iyo komite yacu turavuga ngo turashaka abantu begerana ko tubona abantu batatanye dukore iki dukore tugerageze gushiramo gahunda ziri social zihuza abantu nuko turavuga ngo reka tuzakore ikintu bita kakawete murakizi ikintu bita kakawete turavuga ngo kandi umuntu uwo azatombora mu gihe dutegereje gukora umunsi wa declaration akamuha gift ariko atangire anamwiteho secret mwibanga atabimubwiye mwibanga atabimubwiye urabona uyu muntu nago ari umuntu mwavugana isaha kuri telefone ni umuntu ushobora no kwandikira message akazagusubiza nk'ejo bundi akazagusubiza nk'ejo bundi kubera wenda inshingano z'umurimo w'Imana ariko no kwirinda yumva adashaka iyo kururukururu kubw'ubuhamya bw'umuntu w'umukozi w'Imana uri mu rusengero nuko rero nihuse icyo gihe muri kakawete arantombora okay haleluya arantombora mbona nkajya mbona umuntu aranyandikira kenshi umeze neza amakuru n'ibiki service irangiye akambwiye ati se wenda ko dufite igiterane nimugoroba ubusura itutaha twakwishara nk'ahantu tukanywa fanta okay nka noneho sinabitekereza ko ari bimwe bya kakawete birimo ahubwo ngira ngo ubwo hajemo ibindi bintu ariko bidufasha kwegerana tutarabwirana ikintu n'iki na kimwe ko nkajya numva mu mutima mana nkumva naramukunze mva biri ahantu indani ariko kamemu ntiwabivuga umurara kwandikira araguha affection arakubaza umeze ute urumva bituma ugenda ukanguka amarangamutima azaba menshi kugeza igihe rero okay turi declara turabimenya nyuma yaho noneho aza gucisha makana arambwiye ati rero burya ntago byari urukundo ntago byari urukundo as such ati nuko mwari mwasubiye muri kakawete ngo ngo tuwaheke ya ati you know that I love you like my sister dukorana umurimo w'Imana ufe numva bibaye nk'ibimbabazaho gato ariko ndavuga it's okay nta kibazo turakomeza gutyo nyuma y'iminsi ariko okay dukomeza dukuru tuvugana twegeranye n'ubundi biza kugeraho ngira ngo abifataho icyemezo noneho harambwira ati okay arampropose ariko haciyemo nk'amezi nkangahe numva naranabirakariye mukuntu mvuga ati umuntu w'umukozi w'Imana
tugenda n'urugendo rw'ukwezi kose kurenga nyandikira message ubona zifite zifite meaning itari ntoya hanyuma mbwire ngo it was just ngo byari kakawete ariko ngira ngo yashakaga kubanza kureba uko mbifata uko mbi yarabigenzu yarangenzuraga cyane nyuma yaho rero aza kubimbwira nanye ndavuga how can I say no ndamwemerera turadutangira gahunda ariko ntago rwabaye urugendo rworoshye kubera hari harimo ibintu byinshi bitumvikana umukozi w'Imana uri nka full time cyane hanyuma njyewe ndi umwana okay washu twakuze turi abakristo ariko ibintu by'abapasiteri no gushaka abapasiteri cyangwa se abavuga butumwa bari full time ntago byari bihari ninge wa mbere waruzanye ayo mateka kandi ndi bucura none bakavuga ati si uyu mwana afite ikibazo cyangwa se yarahungabanye ariko gake gake bagenda babyumva bake muri bo baradushyigikira ubukwe buraba burataha kandi ndashima Imana ko muri iyi myaka 9 tumaranye you have been a very good husband that I asked for wabaye umugabo mwiza nasabye Imana umugabo uri utanga amahoro umugabo wumva ushira mu gaciro kandi umugabo ugukunda nta bindi bintu akurikiye hari inyuma cyangwa se nta urukundo ruri pure ukarwumva ndagushimira imbere y'abantu kandi ndagushimira ko wabashije kwihanganira caprices zanjye reka mbivuge gutyo buri umuntu umwana wakuze ari bucura ntagaba yoroshye ku managinga buri munsi abashaka ibintu gutya na gutya ariko ndashimira Imana hamwe nawe ko wabibayemo neza tubigendanamo neza you gave me everything you had kugira ngo nishime wampaye icyo wari ufite cyose kugira ngo nishime kugira ngo urugo rwacu rukomere wabaye umupapa mwiza ku bana bacu I'm so grateful and I love you so much Hallelujah. Amen. Mane imana impaye nk'ubutwari bwo kwivanja. Ariko eba imbaraga zanjye ndumva kabisa zibaye nke ngo nivanje. Kwivanja ni kwitura nk'ibyo, kwihorera kuri ibyo. Amen. So ndashima imana. Ndashima imana cyane ku mugore mwiza imana yampaye. Bigitangira sinari nzi ko ari mwiza atyo nabonaga ari mwiza gusa nasanze mfite mwiza kurushaho nashakaga nokuri yishaka kubona ubwiza bw'umuntu urushaho kumwegera sinari nzi ko abitsemo ubukungu bwinshi cyane numugore w'umuhanga numugore ukunda gukora kandi uzi gukora numugore ukora byose bikaba iby'urugo ntibibibye bwite numugore uzi kurera abana cyane nkabyigiraho numugore mukuru muri we kurenza uko ahagaze nonaha antuka ni mukuru cyane mu bwenge no mu gushyira mu gaciro urwego afatamo ibintu ubona ko ari mukuru ntabwo mubona mu iyo myaka iyo ahagazemo so ndamushimira rero numugore wo kwizerwa ikintu cyankuruye cyane kuri we ari umukobwa ni ikizere namurebye ntara ataramenya ko murambagiza numva nizeye ko yaba umugore nyamugore kuruta ko yabe urumva imibanire yange nawe yashingiye kukumwizera mw'umugore nyawe ntabwo nigeze mbona sinabaye disappointed nagati imana imuhe umugisha imana imwishimire ndagukunda cyane my life ibindi reka tubishyire ahiherereye amina imana ibahe umugisha imana ibishimire cyane mfite utuntu navuga ku cyiciro cy'abarambagiza n'icyiciro cy'ababana ariko ntabwo mfitiye umwanya ndashaka ko umukobwa
abakozi b'Imana ugiye abakozi b'Imana dufite inyuma tutabamarira umwanya tutabahombana ibyo bafite ahubwo mbabwire gusa ijambo riri mu Baroma 15 murongo wa kabiri ni ijambo rigufiya nifuza ko nabasomera akaba ari ryo riba impamba kubagendana bamaze kuba bahuje 15 murongo wa kabiri Baroma riravuga ngo umuntu wese muri mwe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi amukomeze ni ijambo natura ama couples yo muri noble na women Imana ibahe umugisha iyo bigize nk'intego bituma ukura amakantu kayigo kaba mu muntu ukumva kugomba kuba inyunganizi ya mugenzi wawe ntumubere ikimumanura ku ruhande na rumwe ahubwo ukamuzamura kandi ukamukomeza aho acika intege Imana ibahe umugisha aho rero bizana kuzuzanya ya Isiraheli ibishimire Imana ya Isiraheli ibagirire neza cyane Imana ya Isiraheli ibahere ibyiza imbere yayo inyuma rero tubafitiye iki gihe nicyo gihe cyatugoye ariko ibindi bihe twabibayemo neza muri iki gihe turimo mu gutekereza healthy and wealthy families ntabwo twavuga ko twagize ubukungu bw'ikirenga ntabwo twagize amafaranga menshi arengeje urugero ariko twagize ubuzima bwiza mu mafaranga twari dufite twa twabubayeho neza n'abana bacu babayeho neza kandi tugira amahirwe akomeye cyane ntabwo uretse muri iminsi ya nyuma yangaha ndimo gusaza nyine kubera gusaza nibwo nigeze kujya mu bitaro kandi nabwo sinarayemo nagiye kwipimisha gusa ariko ntabwo twigeze tubona uretse igihe yagiye kubyara ntabwo twigeze tubona hari indwara ziye n'abana bacu hari umwe wagize ikibazo bagumye no gukorera operation ariko ni ibintu biva muri twe somewhere biva kuri twe cyangwa ku babyeyi ibyo ariyo byose yarwaye ibintu bya sinusite hanyuma tugomba kujya tumujyana muri Kenya baramubaga nicyo tuzi nyine yarwaye ni iyo ndwara yavuye kuri twebwe cyangwa ku babyeyi bacu ubutunzi ni ikintu cyiza ariko twabusasiye Yesu kuba twaragize Yesu muri twebwe twanyuzwe n'ibyo twari dufite ntabwo twashatse kubaho nk'abandi ibihe byacu ntabwo ari abantu benshi bari bafite ubutunzi buhambaye burengeje ariko ntabwo twari mu b'imbere cyangwa se ngo tube mu b'inyuma aho twari turi twabaga tunyuzwe abantu twari bubone bafite uburyo bafite ubushobozi ntabwo twari kubifuza kubera yuko Imana yari yaraduhagije twumvaga duhazi kandi muri ayo mafaranga turashimira Imana ko twabashije gukorera Imana gutangira Imana turashima Imana ko twatanze ibyacu tugafasha abakene it's my passion gufasha abakene kandi umudamu wanjye ntabwo yabyanga ko dufasha umukene it's our passion ko dufasha umukene ijambo ry'Imana ratubwira muri Luka ngo tugurishe ibyacu dufashe abakene uko bivuga mu Kinyarwanda ntabwo ariko bivuga mu zindi ariko sinayo magambo ngiye gusoma gusa ikintu nifuza gusoma kandi nkarekera aho ngaho nivuzeho gusa ijambo ritoya ni ijambo riri muri Luka ibice 12 umurongo wa 32 rivuga ngo bana bato cyangwa se mukumbi mbuto bana bato ntimutinye kuko data wo mu ijuru yishimira kubaho ubwami do not be afraid little flock for your father in heaven your father has been pleased to give you the kingdom imana yishimira kuduha ubwami kandi hamwe n'ubwami ntabwo ari ubwami bwo mu ijuru tuzabona twageze mu ijuru ni n'ubwami tubaho turi hano mu isi ni n'ubushobozi aduha tukiri hano mu isi ni
n'ubuzima aduha tukiri hano mu isi. Iyo turi muri we tuba dufite byose. Little flock, mukumbi muto mwe, ntimutinye kuko Data wo mu ijuru yishimiye kubaho bwanyu. Yesu abahumurije. Urakoze cyane, nta kibazo. Ndabona atangiye kugira pressure y'igihe, nta kibazo. Turashima Imana kuko muri iyi myaka 42 murumva nyine gupretanda kwemerera umunyeshuri wa secondaire, nagombye kubitekerezaho igihe kirekire, ariko biba ngombwa nyine ko dutangira kandi turagenda. N'uburyo ubukwe bwacu bwagiye bukorwa, murabona abandi uyu munsi bajya gusaba wenda kuwa gatandatu utaha bagashyingiranwa, twe ntabwo ariko byagenze. Byarimo nyine urumva yarangije secondaire akora iminsi mike arongera ajya kwiga, kandi none ajya kwiga ikongo. Turabanza turavuga ngo reka dushyingirwe, njye kuba nk'icyangugu ajya ahansanga, ngeze aho ndarezona ndavuga njye navutse mu muryango munini w'abana benshi, twakuze turi 12. Nkavuga mve mu rugo nari nkikijwe n'abantu mvi wacu, njye kuba mu kazi kanjye ahantu ntazi ntakuriye, hanyuma n'umugabo adahari azajya ansanga muri weekend. Rwose ibintu twari tubigeze kure tubivamo. Tugeze aho tudushaka akazi i Kigali njyemo, akazi koko ndagashaka ndanakabona, ariko ngeze aho nabyo ndabitekereza. Ariko ndajya kuba jyenyine ubu kwa adahari, kuko nsiganwa n'iki? None ragahagarika umutima akavuga ati ariko uyu muntu abantu bazagira ngo iki wenda batubonye hamwe. Ati reka basi tubibwire ababyeyi. Ubwo barikora nyine barabivuga. Hashize amezi make bazana inkwano. Inkwano yaje muri 85, tujya muri mu murenge muri 86, dushyingirwa muri 87. Namwe mwumva urwo rugendo ukuntu rwari rwifashe. Nta hantu ibyacu bisa n'iby'abandi. Ariko ndashima Imana ko ari Imana yatubereye Imana ikiranuka. Ndashima Imana ko yaturinze tukava muri urwo rugendo rurerure tudahumanye. Ndashima Imana ko imyaka 42 tumaranye, kubera ko nyine murumva iyo fiance yabaye ndende, natangiye no kujera amakonte tutari abana, kuko yabaga ari kure, udufaranga ducyabaga afite n'igihe atumaga ati wenda umpere murumuna wanjye uduhumbi tungaye. Urumva nyine ukuntu byabaga bimeze. Ariko ndashima Imana ko twabanye neza. Uyu ni umugabo ugwa neza, très bon. N'umuntu mbese w'imfura imbere n'inyuma, akaba nkuko madamu wa pasiteri yabivugaga, akaba umuntu uzi gukunda abana no kuborohera no kubaterura no kubakinisha. Ibyo byanyorohereje ubuzima mu ntangiriro abana bakiri batoya. Kandi n'umugabo, ntimugire ngo byose bihora ari byiza, ni umugabo ushobora guca bugufi akemera ko yakosheje iyo yakosheje. Numva rero nshima Imana ko Imana yatubaniye neza ino myaka yose. Turashima Imana. I still love you. I also love you. Ndumva nareka akajya kwicarira kugira ngo dukomeze n'ikindi gihe. Turashima Imana yaduteye iri teka, ndumva nanjye nabisubiramo. Turashima umushumba wacu, umubyeyi wacu waduhaye aka kanya, nabo bakorana
ariko kandi ndashima n'umutware wanjye murabiza abagabo bakunda ijambo ntimugire ngo iki kiba cyoroshye ko umugabo aguha umwanya nk'uyu ubundi yakumva natanga ubuhamya navuga inkuru ariko kuvuga ijambo akumva nyine ari umwanya we nabyo birabereka ukuntu ari umuntu wicisha bugufi kandi ari umuntu uguha umwanya akakwemerera kuba aho ushobora kuba akaguha umwanya wo kugerageza ndashima Imana rero ko yampaye umwanya wo kugerageza izina ry'Imana rihabwa icyubahiro iminota mike tugiye kuganira ku muryango umuryango ufite ubuzima bwuzuye kandi umuryango utunze umuryango utishwe n'inzara umuryango ufite ubugingo umuryango ufite amagara mazima nkuko yababwiye Imana yarabiduhaye bitari bya mirenge ku ntenyo ariko bishobora gutuma tubaho ubuzima busanzwe ntabwo twigeze twirukanwa mu nzu n'umunsi umwe igihe twakodeshaga igihe kigeze Imana iduha inzu numva rero ibyo ntibiba byerekana ko mubayeho neza uretse kwifuza nyine ibintu byo hejuru bitari ngombwa ariko numva twarabayeho neza mu gihe numvaga nzaza kuganira namwe ndetse no mu gihe nabonye iriya theme y'uku kwezi gye natekereje kuri Zaburi ya 23 yindi Zaburi yanjye ni ayize nkiri muri Sunday school kuko nagize amahirwe na Sunday school kuyijyamo nkayiga nkanayigisha mbishimira Imana nabyo bituma nyizi mu mutwe iyo rero numva akantu kamaganya kazamutse wenda nkabona hari ikintu ntafite ntangira kuyabwira nti Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena andagira mu cyanya cy'ubwatsi bubisi akanjyana iruhande rw'amazi adasuma nta gishobora kuntera ubwoba ariko nkunda ijambo rimwe rivuga ngo ansubiza intege mu bugingo mu gihe turi mu kuvuga ku buzima bwiza n'umukiro wenda mbivuze mu magambo abiri ubuzima umukiro ntabwo twakwibagirwa kugubwa neza k'ubugingo ni ibintu bigomba kujyana kugira ngo bibe byuzuye iyo bitajyanye iteka habamo akantu katagenda neza sous-titre cyangwa sous-thème nafashe ni amagambo atatu isezerano umwuka ijambo bari buvuge ati ibyo bintu biravuga iki isezerano umwuka ijambo reka dusoma amagambo ari muri Yesaya igice cya 59 turasoma ku murongo waho ndashaka umurongo wa 21 ariko wenda kuko turi reka duhere ku murongo wa 20 nonaha uravuga ngo nuko umucunguzi azaza Isiyoni asange aba Yakobo bahindukira bakareka gucumura niko Uwiteka avuga maze aravuga ati iri ni ryo sezerano nsezerana nabo umwuka wanjye akuriho n'amagambo yanjye nshyize mu kanwa kawe ntibizatandukana n'akanwa kawe n'akanwa k'urubyaro rwawe kandi nak'ubuvivi bwawe uhereye ubu ukageza iteka ryose ni kwiteka avuga amen munyemerere nsubire mu murongo wa 21 uravuga ngo maze aravuga ati iri ni ryo sezerano nsezerana nabo umwuka ukuriho n'amagambo yanjye nshyize mu kanwa kawe ntibizatandukana n'akanwa kawe n'akanwa k'urubyaro rwawe kandi nak'ubuvivi bwawe uhereye ubu ukageza iteka ryose ni kuyiteka avuga amen umuryango nguwo akanwa kawe akabana bawe akubuvivi bwawe
imana dufite ni imana y'umuryango ariko atari umuryango nuclear nuclear nkuko bajya bavuga umuryango w'umugabo n'umugore n'abana ahubwo ni umuryango wa generation imana ni imana ya generation nyinshi ireba abuye umunsi ikareba abana ikareba abuzukuru ikareba abuzukuruza ikareba n'ubuvivi ngo umuryango ugomba kugubwa neza ikibazo dufite abanyafrika dutekereza umuryango twicaranye mu nzu ariko ntitumenye ko harejo iyo dutekereje kubazaza ejo twakagombye kubarinda imivumo iva ku mirimo dukora none iyo dutekereje kubazaza ejo twakagombye gushaka ubutunzi butaduhaza twe twenyine ahubwo buzategurira nabandi aho bazahera iyo dutekereza neza ku muryango twakagombye nyine twakagombye guha ya magambo kuyakura mu kanwa kacu tukayashyira mu kanwa k'abana abana bakazayashyira mu kanwa k'abuzukuru abuzukuru bakazayashyira mu kanwa k'abuzukuruza kugira ngo twese akomeze adutunge nguwo umuryango turimo kuvuga nagira ngo tubanze twumve ko imana yacu ari imana y'umuryango kandi umuryango kuri generation nyinshi atari umuryango tureba mu nzu gusa uyu munsi ahubwo n'umuryango mu gihe kizaza navuze ngo turavuga ku magambo atatu n'isezerano n'umwuka n'amagambo amagambo imana yashyize mu kanwa kacu nkunda kwivugira gye ijambo kuko nyuma nyine amagambo Yesu Kristo yabaye yayabumbye mu ijambo kuko ari we jambo wenda twarika kuvuga amagambo kwivuza amagambo umuntu ahita atekereza y'abagore tuvuga akabati bagira amagambo bagahita bumva ya magambo nk'amwe abagore tuvuga bajya batwitirira ko tuvuga ariko ni jambo aha ndavuga ijambo ry'Imana ndavuga Yesu Kristo ariko Imana yabivuze ivuga ngo Yesu yarataraza isezerano ngiranye nanjye umwuka wanjye mbashyizeho n'amagambo nshyize mu kanwa kanyu bizagenda bikava ku bana bikajya ku buzukuru bikagera ku buzukuruza bikagera ku buvivi ariko ngwigirira neza abayikunda ikageza no kubisekuruza byabo igihumbi uyu muryango uhagaze kuri aya magambo atatu isezerano ubwa mbere isezerano turigirana n'Imana utaragiranye isezerano n'Imana bajya baduhamagara bakatubwira ngo ushaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza tukagira ngo ni ibintu byoroshye ariko ari amagambo uvugira kuri ruta imbere y'igicaniro ni amagambo akomeye kwinjiza mu isezerano ryawe n'Imana iyo wamaze kwinjirana mu isezerano ryawe n'Imana uba winjiye mu isezerano ry'udahemuka we ntashobora guhemuka we wenda wahemuka jyewe nahemuka ariko isezerano turyinjiramo wa munsi twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza sinzi ukuntu Imana yabishimye gutyo irareba ibona n'umuryango ikintu cyawo cya mbere izaheraho ni isezerano njye yo mvuga isezerano nta nubwo mvuga rimwe twakoreye kuri uruta isezerano ryawe n'uwo mwashakanye ryabaye wa munsi wamwongoreye ukamubaza utese twabana nawe akakubwira ngo yego nibe warabivuyemo wishe isezerano niba warabivuyemo warabivuze wishe isezerano yo mbivuze barandakarira kuko urubyiruko rw'ikigihe nahoraga mbibwira abo twagiye dukorana mu mirimo ugasanga afite abasore bane cyangwa se afite inkumi enye nkababaze se harya ibi murimo bivuga iki ngo ya ngo se ngo wagira umwe ngo nyine ngo uyu uramwemera n'uyu ukamwemera n'uyu ukamwemera ariko ukazareba uri serious wavuze yego nkabwire rero ubu muri aba divorce kandi muhagaze wa wundi wanze waramudivorushije ubwo urabizi kuri umudivorce bagaseka hakaba bambwira ati yamaye nka tubujye mbaye umudivorce inshuro eshatu cyangwa enye ukumva nyine barabibanariza ariko nubwo babibanariza nshuti zanjye isezerano riba umunsi mwe mwembi mwageze ahantu mubyemera
kubaza bwa mbere ubaza bwa mbere yaba umugabo yaba umugore nubwo bikunze kuba ku bagabo ariko wenda n'abagore byakunda ni proposition ariko iyo undi yavuze ngo yego mwafashe isezerano iyo murivuyemo muba muri aba divorce isezerano rero naho ngaho ritangirira ubwo nyine ndimo ndajyanana umuryango mwiza ufite n'ubutunzi kuko nababwiye ngo ubutunzi no kugubwa neza mu muryango ntidushobora kubigeraho tutari mu isezerano n'Imana muri buze kumbwira muti ese abantu ntibashobora kubaho neza imfura z'abanyarwanda zibaho rwose zikubaka ingo nziza zikarera abana beza bakiga zigakora ibikwiriye ariko nubwo bigenda bityo hari icyo baba badafite baba badafite ubugingo buhoraho reka ngo nsimbuke ngere ku ijambo rya kabiri ni umwuka umwuka ndashaka kumuvuga nshingiye ku murongo wa 19 w'iki gice twasomye mu kinyarwanda ntusobanutse cyane uravuga ngo nibwo bazubaha izina ry'Uwiteka uhereye iburengerazuba bakubaha icyubahiro cye uhereye aho izuba rirasira kuko azaza nk'umugezi uhurura ujyanwa n'umwuka w'Uwiteka ariko iyo ugiye mu zindi ndimi baravuga ngo igihe umwanzi azaza ahurura when the enemy will come like a flood the spirit of God will raise up a standard kugira ngo ingo zacu zirindwe kugira ngo ubugingo bwacu burindwe nuko tuba dufite mwuka wera urezinga up standard niyo mpamvu navuze ngo ubugingo bugomba kujyana n'ubutunzi n'urugo rwiza kuko dafite uyu mwuka wera ntabwo bishoboka ko urwana intambara ziri aha hanze nkunda Luka yabitubwiye neza gice cya 17 umurongo wa mbere ngo nta kizabuza ibisitaza kuza nta kizabibuza kuza nubwo tubabwira ko mu rugo byose ibintu byagiye bitubera byiza ariko ubu ngubu dushatse no kubabwira n'ibibi byabayemo birahari bitari bike twese ntitubizi tuvuga nyine ibyizi kuko byiza biravugika ariko n'ibibi burya nabyo biba bihari ariko kugira ngo tuneshe ibi bitubitsinde nuko tuba dufite umwuka w'Imana hanyuma rero murambaza muti ijambo ryo rikaza riti ijambo riza kuko kugira ngo utungishwe ugomba gusaba Matayo 7:7 baratubwira ngo musabe mushake mukomange musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange muzakingurirwa hanyuma Yohana 16:24 akavuga ngo ntacyo kugeza uyu munsi ntacyo mwasabye ngo nimusabe muzahabwa kugira ngo umunezero wanyu ube wuzuye hanyuma twagera muri urwandiko rwa gatatu rwa Yohana 2:2 ukatubwira ngo tuzagubwa neza muri byose nk'uko ubugingo bwacu buguwe neza ayo ni amagambo n'ijambo gusenga kutugeza ku kugubwa neza mu buryo bw'umwuka tuzagubwa neza mu mafaranga nk'uko ubugingo bwacu buguwe neza tuzagubwa neza mu magara mazima nk'uko ubugingo bwacu buguwe neza kandi ikintu kizabidushoboza ni ukwiga ijambo ry'Imana no kuribika mu mutima hanyuma ni ukurisengeramo tudasengeye mu ijambo ry'Imana dusenga amagambo ntabwo tuvuga amagambo ntidusenga amasengesho ariko iyo uri mu ijambo ry'Imana umenya icyo gukora umenya uko usenga gusenga nibyo bitwikurura ubugingo bwacu bwaratwikiriwe butwikirwa n'ibintu byinshi butwikirwa n'imico butwikirwa n'amateka ducamo butwikirwa n'imvune ziduhura nazo mu rugendo butwikirwa n'ibyo batwigishije mu mashuri butwikirwa kugira ngo butwikururwe nuko dusengera mu ijambo
murambaza mbaho urugero rw'uko dusenga iyo narakaye nkumva na tumugabo njya mu ijambo nkabwira satani nkambwira nti babiri habimana yahuje nta gishobora kubatandukanya ubwo bari manyongorera akambwira ati ari kubundi harya urukoramo iki nkambwira nti ariko babiri imana yahuje nta ushobora kubatandukanya akambwira ati wabonye babana bawe ati wumvise ibyo bakoze ku ishuri wenda baguhamagaye hanabyagenze uko hanabyagenze uko nkambwira nti abana banjye ni imyambi izakurasa nkambwira nti abana banjye na abahanuzi b'Uwiteka nkambwira nti abana banjye bazigishwa n'Uwiteka nkambwira nti abana banjye bazahirwa mu bihugu nkambwira nti abana banjye bazafata amarembo y'ababisha ntahubwo hagarara bazi ijambo ijambo yakubwira turakenye ukamubwira utariko imana yange yaravuze ngo nzatungishwa muri byose yakubwira ati bimeze bitya na bitya ukabufite ijambo ryo kumusubiza numvise uyu munsi je barayo magambo atatu nabihera isezerano umwuka ijambo guma mu isezerano wagiranye n'uwo mwashakanye ariko ribe rihagaze ku isezerano buri wese muri mwe yagiranye n'Imana hanyuma shaka kubana n'umwuka wera kuko umwuka wera muzimirimo ye ntago nashatse kwijyamo kubera n'igihe aratwigisha aratuyobora ariko kandi hagira ibiza bihurura akazamura urukuta akaguterwa akagushyira aho badashobora kugera akarezinga standard bagasigara munsi y'ubutaka batazi uko wagurutse ijambo tubitse mu mutima Dawidi yaravuze ngo naribikiye iyo kugira ngo ntagucumuraho ubugingo bwacu bugakomeza bukaba buzima bityo ingo zacu zikaba nzima bityo ubugingo bwacu bugakurura ubugingo buzima bukurura kurindwa na mwuka wera kandi ubugingo buzima bukurura kugubwa neza mu mubiri no kugubwa neza mu mufuka ndashaka kurangiza nago byoroshye kuvuga muri no minota ariko reka ndekeraho ndibwira yuko icyangombwa tucyumvise reka turangirize kuri Zaburi ya Dawidi Zaburi ya 67 ndayibasomera gusa ntago ndi wivuga amagambo menshi ariko numvise ari Zaburi izatugeza mu bukire nimushaka mukomeze muyisome itangira ivuga ngo Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwira inanga n'indirimbo yitwa Zaburi Imana itubabarire iduhe umugisha itumurikishirize mu maso hayo amen mushaka mujye muvuga amen kugira ngo inzira yawe imenkwe mwisi ubugingo bwawe bukiza bumwemo mu mahanga yose imana nitubabarira tukagira n'umugisha abo mwisi bazayireba bayimenye mana amoko agushime amoko yose agushime amahanga yishime aririmbishwe n'ibyishimo kuko uzacira amoko imanza z'ukuri kandi uzashorerera amahanga mwisi mana amoko agushime amoko yose agushime noneho amagambo nashaka ko dutindaho nayo muri 20 hera ubutaka bweze umwero wabwo imana niyo mana yacu izaduha umugisha imana izaduha umugisha kandi abo ku mpera y'isi bose cyangwa hose bazayubaha ubutaka bweze umwero wabwo imana niyo mana yacu izaduha umugisha kandi abo ku mpera y'isi yose bazayubaha imana izaduha umugisha iminota nayimaze ariko reka mbabwira ibintu bike ngiye kubasomera gusa muzirinda kugira ngo mutihumanya
kugira ngo mugire ubutunzi budahumanye. Icyambere wininde kuvumana. Never curse anyone. Kuko bamwe baravumana bakavumana babarusha ibintu. Cya kabiri, guhana. Never punish. Abagore murabizi uko duhana, hari abagiye bavuga ukuntu ngo imiryango igikinga. Kubeshya. Never cheat anyone, including your spouse. Ntugacimanza. Never judge anyone. Ntukifuze. Do not covet. Ntukagire icyiza w'Imana. Never withhold good to anyone. Ibi aya ni amagambo adindiza gukira. Iyo utishimiye ibyiza by'abandi, iyo uhora wifuza, iyo uhora ufite ishyari, iyo ubeshya beshya ugacitinga kugira ngo utware ibihumbi cumi ngo ejo nzayagwa ngo hari umuntu uri buyame, iyo uca inyuma uwo mwashakanye bizana umuvumo mwinshi, kandi niyo ubeshya n'abandi, iyo uhora wifuza, iyo uri nyirakigunu ibiganza byawe bifunze. Iyo ibiganza byawe bifunze ntaho Imana ibona ishyira. Ntukagire ikiza ugundira washoboraga kugitanga. Ndumva ari aho ngaho twarangiriza, hanyuma nkabasomera undi murongo wo kubashyira en garde. Nawo ndawusoma gusa nigendere, uri muri Luka ibice bya gice cya 12. Luka 12 umurongo wa 15 uravuga ngo, arababwira ati mwitonde kandi mwirinde kwifuza kose, kuko ubugingo bw'umuntu butava ku bwinshi bw'ibintu bye. Ubugingo bw'umuntu ntibuva ku bwinshi bw'ibyo afite, ahubwo ibyinshi dufite bituruka ku bugingo bwiza dufite muri Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha. Mugire icyumweru cyiza, mutunganirwe kandi mugire